Merci na maliza watu mkwe, watu wanaisha mkwe, mingi sana merci. Wote yego byiza kuri mwe mwese twakomeje kubana muri no nkuru y'akababaro. Reka mbashimire, ni iby'agaciro kenshi cyane kuba mwakomeje kugenda muhaboneka ndetse mugaragara hano kuri no platform yacu. Ngira ngo nukuri nabonye abantu benshi cyane mwakomeje kugenda mugira agahinda, mufite akababaro kenshi cyane kubw'ino nkuru y'agahinda. No kuvuga ngo aha hantu ngira ngo hano ku Kivu hamaze kugwa abantu benshi cyane ku rwego ngira muri kugenda mubona izi ni imodoka rwego rwo kuba imirambo yaje kuba yatwarwa n'imodoka z'amakamyo. Ngira ngo muri kubona imodoka z'amafuso z'amaronge shashi nizo zagiye zifashishwa mu gutwara amasanduku y'imirambo cyangwa se abantu baje kuba bava mu mubiri. No kuvuga ngo ahangaha turi niho baje kuba bashyingura imibiri y'abaje kuba bagwa muri no mpanuka cyangwa se muri ya mpanuka y'ubwato. Abantu twakomeje kugenda tubana muri zino nkuru, mwabonye nkuru zibabaje ziteye agahinda cyane. No kuvuga ngo rero mbere yuko tuzangaha bari gushyingurira, reka tubanze dusubire ku kiyaga ku Kivu, abo tutabanye basobanukirwe uko byaje kuba byagenda. No kuvuga ngo urabona buno bwato bwari buri muri kino kiyaga cya Kivu ku gisata cy'inkombe cyangwa se mu mazi ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. No kuvuga ngo nuruzi cyangwa se ni kiyaga gihana imbibi n'u Rwanda. Ahangaha niho hari aba benshi cyane bagiye batandukanye baje kuba bagwa muri aya mazi menshi muri kubona. Urabona ubwato ukuntu bwaje kwiyubika, ubwato bwariyubitse ku rwego rwo kuba biteye agahinda cyane. Urabona abantu ngira ngo nabashije kuba nabazanira video ibigaragaza neza ifokasinze, kuko ngira ngo abo twakurikiranye inkuru zashize ntabwo twabashije gufokasinga neza ku bantu. Ino video yirabagaragaza neza ko ubwato bwariyubitse mu bantu barenga magana bari barimo. Ni ukuvuga ngo abantu babashije kuba bakoga ubarebye barabarika kuko urabona ubwato bwamaze kwiyubika. Noneho imizigo y'abantu yari ipakiye hasi muri kave yaje kuvamo hafi ya yose igenda igwa ku bantu. Ngira ngo mubabonye video, naberetse video ahantu imizigo yatemberaga, imizigo yaje gutemba ijya yose. Ubwato bwari bupakiye bihagije. Noneho ukimara kwiyubika imizigo yaje guhita igwa ku bantu. Imaze kugwa ku bantu, n'abazi koga benshi bahita barohama bagwa mu mazi hasi. Noneho abari bari mu mpande mu madirishya nibo mubona ubwato butatsikamiye. Noneho bagerageza kugenda basigara birwana boga, ariko nabo baca mu bantu batazi koga babaca hejuru bo bakomeje bakamanuka hasi mu mazi. Kugira ngo ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda. Noneho uyu mugabo Merci wari utwaye buno bwato MMRD. Noneho uyu mugabo muwo twabanye mu nkuru mwagiye mubyitiranya, ubwato nibwo bwa kapani cyangwa se n'ubwato bwa MMRD. Noneho umugabo bita Merci niwe wari utwaye buno bwato, ngira ngo ni umugabo w'umukongomani. Noneho yari yambaye jire, amaze yabonye ubwato bugiye kugwa. Noneho aragije akajya abwira abantu ngo muhengamire hirya, muhengamire no hino. Bahengamira hirya ubwato bukabasangayo, bagahengamira no bwabasangayo bagahita basubira ruguru. Hariya rero bwamaze guhengama, bashaka ukuntu bakwirukira ruguru, basanga ubwato bwamaze gutaka iribure. Noneho nibwo uyu mugabo yaje guhangana nabwo, ararwana nabwo kugira ngo bukate biranga, biza kurangira kuko yari yambaye jire. Ubwato bwamaze kwiyubika, we yamaze gusimbuka. Ngira ngo ababonye video mwarabibonye ko we yavuyemo akagerageza koga we kuko yari yambaye na jire. Mu barokotse uyu mugabo we nawe yaje kurokoka. Ubundi bwato bwa bagenzi be nibwo bwaje guhita mu barokoye, yaje kurangira uyu mugabo nawe agaragayemo wari utwaye buno bwato. Okabyaramwe nabagira inama yo kutajya mu bwato mutambaye amajire. Yewe n'ubusanzwe pe ubwato ndabwanga, sinzi nimba nanabujyamo, sindabujyamo. Noneho
ubwato bukimara kwiyubika bivugwa ko ubundi bwahagurutse ari ubwato bubiri. Noneho buno bwato mu guhaguruka, ubwato bwa mbere bwahagurutse aribwo bwari burimo abantu bafashe video, bari bari kuvuza induru bavanga abantu barashize barapfuye. Ubwato bwa mbere bwahagurutse noneho busize buriya bwa MLD butarahaguruka, ariko noneho buno bwato bwa mbere bujya guhaguruka hari harimo abagenzi bagiye batandukanye benshi, ariko harimo umumama wari ujyanye umwana i Goma kujya kumuvurizayo. Noneho uyu mumama biza kurangira we afashe abana bashyira mu bwato, ariko umwana umwe aza kumubwira ngo arashaka kwihagarika, ngo ntabwo yakorera ibikomeye, ngo arashaka gukora ibikomeye, ntabwo yagenda ngo agere i Goma atabaje kwikiranwa n'umubiri. Noneho byaje kurangira uyu mwana aje gusohoka ajyana na mugenzi we bajya kwihagarika. Noneho bamaze kujya mu bwiherero, noneho mama w'ababana nukuvuga ngo umurumuna mwana muto, bari abana babiri harimo umukuru n'umuto. Umwana muto washatse kwihagarika yajyanye na mama we. Noneho mu kujyana na mama we, noneho undi mwana mukuru asigara muri buno bwato bwagiye mbere. Ni nawe warokotse kuko uyu mama nawe yaje kuba yapfa afana n'umwana we. Noneho bo bagiye mu bwiherero, wa mwana bagiye mu bwato agenda asize nyina. Noneho buno bwato bwa mbere bwaje kuba bwabwira buno bwato bwa mbere busigaye bati hari abantu babiri, amasaha dusize hari abantu babiri bavuyemo, wabaduhaye ino myanya ikuzura. Noneho hahitaturukamo abandi bantu babiri. Wumva ukuntu umuntu utazapfa, umuntu utari bupfe rwose, ukuntu Imana imurinda. Ba bantu babiri babavana muri bwa bwato, buno bwato bwaje kuba bwakora impanuka, babashyira mu bundi bwato ari bwo bwato butigeze gukora impanuka. Abafata buzuza ubundi bwato burahaguruka buragenda. Wa mwana na nyina barasigara. Wumva ukuntu byaje kuba challenge. Wa mwana na nyina baje gusigara, bava mu bwato bwagiye amahoro bajya mu bwato buri buze kubica. Noneho bamaze kujya muri bwa bwato, abandi bantu bari muri Meredie, bari muri buno bwato bwa Meredie bahita babuvamo. Bamaze kubuvamo bajya muri buno bwato bwageze amahoro. Wumva ukuntu Imana yaje kuba yavuga ngo reka ndokore. Imana banza kurobanura abo bantu bavatireka havemo abandi bajye hano. Mbese wumve ni inkuru idasanzwe ukurikijwe uyikurikiye, birababaje cyane. Noneho haje gukurikiraho ubwo bwa bwato bwaje guhaguruka buragenda, ariko ntibwagera kure y'ubwo bwasize. Noneho abagenzi benshi, kuko uzarebe nk'iyi modoka ijya guhaguruka, abantu baba bari kwinginga iri kugenda hafi, iri kugenda vuba. Noneho abantu baraje basanga bwa bwato bwabasize bwagiye bwujuje, bahita bipakira muri buno bwato bundi. Noneho mu kwipakiramo bitewe n'ubwishi bwabo bashaka kujya kurema isoko, kuko bavuga bano bantu bakunda kuva ngaha bakajya kurema isoko i Goma. Yaje kurangira bose noneho baraza bitsindagira muri ubwo bwato bagira ngo bihute isoko ritaza kuremura, cyangwa se bajye kurema isoko ry'Igoma hakiri kare. Bahita bitsindagira muri bwa bwato, kuko urumva ubwato bwagurutse ari bubiri, umwe burabasiga ubundi burasigara. Bamaze kwitsindagiramo rero nibwo ubwato bwarengeje umubare w'abantu benshi cyane, biza kurangira buhagurutse. Bumaze guhaguruka burakomeza bujya mu bwato, bugera ahantu habaga umuhengeri. N'ubusanzwe umuhengeri urahahora, ariko noneho byari byakabije kubera ikirere kitari kimeze neza. Noneho bwa bwato bwa mbere nabwo bwari buhari buri kurwana n'uwo muhengeri, ubundi bubusangayo, ariko bwa bundi bumera nk'uburenze. Noneho buno bwato bundi bwa MLD buza kujya mu muhengeri burwana nawo. Abantu bakajya babibona bakabona ni ibintu bisanzwe, wenda buri buze kuharenga. Nibwo babonye bibaye garave bifashe indi ntera, ubwato burahenga, amakave ya mbere arenga, babona abantu batangiye guhengama, abandi bakoroka mu mazi. Nibwo batangiye kuvuza induru ngo MLD yishe abantu. Noneho okabyarama ni inkuru ibabaje yonge zangira agahinda. Ubwato bwariyubitse, ukimara kwiyubika narebye umumama, reba nk'uyu mumama. N'umumama wari uri muri kave yo hejuru, ariko ubwato bukimara kwiyubika yabaye nk'ugwa, arangije ahita ahaguruka asigara muri kave yo hejuru. Bivuga ko yaje no gupfa nawe uyu mumama. Ubwato bugenda afite akantu mu ntoki, ameze nk'uri gushaka gutabaza hakurya ngo babatabare. Biza kurangira nawe yisanze mu mazi. Yababaje cyane kandi biteye agahinda. Yababaje nimba ubona uri ku isi ihumeka umwuka w'abazima, ushima Imana, kuko hari abandi benshi baba bamaze. Hari abantu bahura n'ibibazo byinshi cyane, ishyire mu ishusho y'abari abantu, biteye agahinda pe. Noneho yaje kurangira ubwato bukimara kwiyubika, abari bari mu madirishya n'abari bari hafi
hafi ahantu ubwato butabatsikamiye nibo basigaye, murababona inyuma ukuntu bari kugenda boga birwanaho bakurikira ubwato bashaka kubufata. Hari n'uwabufasha agerageza kubwurira hejuru aho nakwita munsi y'ubwato bwari bwamaze kugarama bwiyubitse, none ashaka kujya hejuru akajya nyerera, haramunanira biza kuranyana naguye mu mazi. Noneho abantu bagerageza kwirwanaho mu koga, ubundi nta nubwo ari gupfa abantu benshi, nuko ubutabazi bwaje nyuma butinze, ariko tubashimire kuko hari benshi barokotse none kubera ubutabazi bwahabaye. Noneho ubwato bukimara kwiyubika, abantu bagerageje koga, ariko ibaza ubwato bwari butwaye abantu bangana kuri akave yo hasi na kabino hejuru yuzuye hose bwuzuye. Ureba abantu basigaye nyuma bari koga ni abantu wabara abantu batarenze na 20. Bagerageje koga ukabona n'abatabizi nabo bari kwirwanaho bagasigara inyuma, abandi babacaho birwanaho. Mana yanjye babaje cyane. Noneho nkuru y'ukuntu ubwato bwaje kwiyubika ngira ngo mwayibonye, mwaranayibonye, twayiganiyeho kenshi cyane. Ahubwo ahangaha reka twinjire ku ruhande rwaho bari gushyingura abantu. Ngira ngo murabona ko abantu imirambo ni myinshi bagerageje gushyingura mu cyubahiro, bose bagerageje uko bashoboye kose. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo reka tubashimire kuko urabona ko bahaye agaciro abantu baguye muri buno bwato. Urabona ukuntu bari kubashyingura, bari kubashyingurana icyubahiro pe, kuko ni benshi ukurikije abantu ukuntu bangana, ukareba n'uburyo bari kubashyinguramo, n'ukuri urabona ko igihugu ntako kitagize. Rero urabona amamodoka ni menshi, bazanye amaronge shashi niyo bifashishije mu rwego rwo kugira ngo mirambo baze kuyihageza hakiri kare. Urabona haje amakamyo menshi haherekejwe n'abantu bagiye batandukanye benshi, hari abayobozi bagiye batandukanye benshi. Ngira ngo muri kubona amamodoka y'abayobozi ahari, uri kubona abantu babaye benshi bakubise amashyamba aruzura, urabona ko bose ni benshi cyane. Noneho mu rwego rwo kugira ngo abantu bazajye bibukwa, baje kuba bacukura imva zegeranye, bacukura ahantu hagiye hatandukanye, uburyo rwose abantu basa naho babashyize hamwe mu rwego rwo kugira ngo bizajye binorohera abantu kuhasura, byorohera abantu kujya kwibuka. Urabona ko abantu bose bagiye babashyingura ahantu hamwe, ukuvuga ngo n'uwashatse gufata uwe ngo ajye kumushyingura byagoranye kubera ko barashaka abantu bose babashyingura ahantu hamwe. Ngira ngo muri kubona ko abantu ni benshi, murabona abantu mu mashyamba, murabona abantu hirya no hino. Nukuri nukuvuga ngo abakongomani, abanyarwanda, abantu bose, abakorera ingendo hano mu mazi bose bateranye babanza kuza ibuka babo ndetse no kubaherekeza. Nukuri ni iby'agaciro kenshi cyane. Ndashimira ubuyobozi bwa Kongo, ndashimira abaturage ba Kongo, abaturage b'abanyarwanda, mboneraho no gushimira ubwato bwa marine bwo ku gisate cy'u Rwanda. Ku ruhande rw'u Rwanda no kuvuga ngo batabaye mbere, niba abantu bahageze mbere kuza gutabara. Ko no kuvuga ngo buno bwato mwonye bwa gisirikare nibwo bwagerageje gutabara, ubundi bugenda buza nyuma hazamo n'abandi basare bafite amata agiye atandukanye. Abarobyi bose baza bashaka abantu. Ni ukuvuga ngo aka kanya imibiri yamaze kuboneka ni myinshi, abapfuye ni benshi, abandi barokotse nabo bakomeje kwiyongera, ariko hari abandi batari baboneka mu mazi. Rero reka mbengarukirije ahangaha, mu kanya gato ngira ngo muri buze kujya mukomeza kugera mukurikirana, natwe turababereye gatanu ku kandi kugira ngo tubagezeho inkuru nk'izi ngizi z'akababaro. Kandi nukuri nawe andika muri comment, wandikemo rest in peace, uvuga ati Imana ibaheruko ridashira, baruhukire mu maboko mu mahoro. Nukuri gerageza nawe muri comment ugaragaza akababaro kawe, uherekeza abantu, waba uri kure, uri muri Canada, waba uri muri Amerika, aho waba uri hose, waba uri muri South Africa, waba uri muri Kenya, Mozambique, mu Rwanda, muri Tanzania, bose mugerageze uherekeze abantu b'Abakongomani. Aba bavandimwe n'abaturanyi bacu, reka nawe ubyandike muri comment babone ko nawe wagize agahinda, wandikemo rest in peace, rest in peace. Imana ibakire uko byumva rwose bariko ubigenza. Nitwa Sibomana Anatole Peace, turabana kuri microphone z'Imvura TV. Nanjye reka nkomeze mpababere, ndakomeza kugenda mbaha amakuru akantu kandi mboneraho no kubashimira ko mwahisemo kubana natwe cyangwa se kubana n'aba bavandimwe bahuye n'isanganya. Reka twese tubaherekeze mu mahoro kandi tubasengera kugira Imana ibahe ubwami bw'ijuru n'iruhuko ridashira. Imana ibahe umugisha nawe. Merci namaliza watu Mungu we, watu wa mingi we.
Watu wanaisha Mungu wewe, mingi sana merci. Wote Mungu wewe. TV y'umugisha.